Niba bipanze aragiye we na Mahoni na Wisira na mwana ukina basikete ngo ni McGrady, arabivuga byose. Sasanga barimo kubara imbohe zose, bamenye ko niba ntawe wacitse. Babaze hakuno imbohe barazibara zose, ni ku mubare babara bari muri gereza bose, nibo n'abacitse. Babara bitonze, barabara batatu, bane, batanu, 35, 40 bose. Bisa nkaho bane muri bo bagiye. We are four short, bane muri aba ngaba nta barimo muri gereza indani. I want to post and protect around the entire perimeter of the prison. Bazanga amatangazo, imbohe enye ziracitse, ntizibacike. Bibutse ni mu rukerera saa 11, saa 10, hahandi umuseke utaratambika ngo umucyo n'umwijima bihane yambo. Wese afite ingenda ye ya gikomando yitonze, araka Mahoni, araka McGrady. Ha, imbohe enye ziragiye. Fandavayo generali. Baje hakuno hanze. General, we see no one. Rwose generali, ahangaha twababuze, ntabwo turabona pe, twashakashatse ntabwo bagaragara. Arebye hakuno. You won't find the prisoners here, no man. Abangaba ntabwo bagihari muri No Man's Land, bacitse kare. Abana bagiye nk'ejo, rwa rutsinga rwa sukire yapurizagaho umuti baruciyemo kare, bari mu ishyamba indani ryegereye gereza. Ngabo Michael ari imbere yabo na Wisla na Mahoni na bwa kakana kabo kamakuredi. Ngabo binjiye kare ishyamba, ikiba kibe ahangaha ni ukwirukanka, ikiba kikaba niyo haza amasasu yigize ate ntabwo bagufata. Eye, dore ngo abakomando kandi barinjira ishyamba babakurikiye, batabacika, batabacika, over. Michael nguwo mu ishyamba yafatiyeho kare n'abahungu be. Wisla muri inyuma n'Amahoni, ni uko Mahoni ni umukomando, akana ko n'akabasiketeri. Ngaho twagiye, hano hakora igihaha, hano hakora igihaha, ni ukwirukanka ikiba kikaba. Ha, duce hakuno. N'ubundi ahangaha Berike ari kubagura na Ricero, bo bari banyamunini, bari kuruhanya kumbanga bashimuse bisi. Bisi yari yashimuse, baje muri ankete, iperereza ngo ni ankete, investigation.